Nshuti zanjye mbahaye ikaze mu kiganiro mutegura kandi mukanagezwaho nanjye Master G TV nk'ibisanzwe. Kuri munsi wa none rero hari ukuntu mujya mu betting ariko ntago muzi uburyo mu bettingamo, rimwe nubwo mubikora ntago muzi uburyo bwiza bwo gukoresha igihe bettinga. Hari amagambo dusanga mu gihe turi ku bettinga cyangwa se tugasaba kuri application bita Fruza Bet, ariko ngiye kugusobanura byibura amagambo dusangamo icyo asobanuye, ndetse n'uburyo aya magambo dusangamo wayifashisha gukora ipari yawe neza, ikaba yagufasha gukora amafaranga atari make ku munsi. Gusa nkwaye ikaze nkwibutse ko iyi application kandi kugira ngo ukore ipari yawe wikore ipari y'amafaranga menshi cyangwa se make. Aho ndashaka kuvuga iki, nyumva neza. Niba ufunguye iyi application utangiye gukorera amafaranga, wishira amafaranga uzi neza ko nibaramuka bayariye uri buze kwicuza. Sha amafaranga wumva ko cyangwa se wateganyije gushyiraho. Reka nkwikaze muri kiganiro mutegura kandi mukanagezwaho nanjye Master G TV. Turaza gukora ku magambo dusanga mu mikino cyangwa se uyu mukino w'amahirwe bita Fruza Bet. Abantu benshi murabizi, ndabizi ko neza iyi mikino muyizi. Akenshi dusanga live indi mikino myinshi gitandukanye itari live ndetse niteganya kuba mu kanya. Ariko kanze mwereka video katuze kurebera hamwe amagambo dusanga muri iyi mikino dushaka kuba twakora ipari cyangwa se twakuraho tubetinga. Ese asobanura iki? Kamanze nkwikaze. Hari ijambo turaza gukora kuri step ya mbere. Step ya mbere turaza gusanga aya magambo ko ari abiri, atatu, na amagambo atatu. Mu kazu ka mbere harimo ijambo rimwe, mu kazu ka kabiri harimo ijambo kabiri, ese mu kazu ko hagati harimo ijambo x. Ese aya magambo asobanura iki? Iri jambo rimwe bivuga ngo ni ikipe ibanza ibiri hejuru, naho ijambo kabiri bivuga ngo ni ikipe ya kabiri yo hasi. Ese iya x yo isobanura iki? Iriya rimwe iyo uyikanzeho we nanone ugira ukakanda kuri rimwe gutya, bivuze ngo iriya kipe yo hejuru ibanza niyo ushiriyeho cyangwa se niyo bettingiye. Iyo kanze ku ikipe ya kabiri ahangaha bivuze ngo ushiriyeho ikipe ya kabiri. Noneho iyo kanze hano hagati kwa kamenyetso kwa x, abenshi mukunze kwibaza icyo gasobanuye iyi mikino yose cyangwa se aya makipe yose uko ari abiri ari buze kwinjira ibitego bingana cyangwa se araza kurangira ari 0-0. Bivuga ngo iyi x ivuga kunganya. Turaza kwerekeza ku kazu ka kabiri. Akazu ka kabiri ariko akangaka dusangamo ijambo double chance. Ese byo bisobanura iki? Ijambo double chance abenshi ntago murizi, gusa ni amahirwe abiri. Amahirwe abiri rero akoreshwa ryari? Kubera iki dusanga aya magambo cyangwa se utumenyetso ari two rimwe x, 12 ndetse niyo bita x2. Amagambo no yasanga muri Fruza Bet yawe niyo ujya gutangira ku bettinga. Ndivuze yuko iri jambo rya mbere turaza gusanga hano, iri ngiri ikipe ya mbere yo hejuru bivuga ngo iratsinda cyangwa inganye, niyo mpamvu bayise double chance cyangwa se amahirwe abiri. Nuza hano ha kabiri ahangaha ugasangamo tuntu kuvuga ngo iriya kipe ya kabiri iri buze kuba yatsinda cyangwa se inganye, niyo mpamvu babyise double chance n'amahirwe abiri. Noneho ijambo rya gatatu ariyo ukakamenyetso karimo 12. Ese ko gasobanura iki? Iyi 12 turi gusanga ahangaha ariyo iyi ngiyi, 12 iri ngiyi hano. Nkwibutse ko iyi 12 ivuga ko aya makipe yose uko ari abiri imwe muri ishobora gutsinda, tutitaye ngo ni iyihe, ariko kunganya nabyo ntago babirimo. Iyo binganyije fata ku maso wiyakire kuko urariwe, ariko imwe muri yo ni itsinda, ushaka wanashaka agacupa k'amazi kamwe kuko aya mafaranga wayatsindiye. Na amagambo nateguye kuba nabasobanurira. Niba ari bwo bwa mbere ugeze kuri iyi channel, cyangwa usana ukana subscribe, like ndetse na comment kugira ngo umenye neza cyangwa se tumenye neza ibyo ukuye kumenya muri step ya kabiri cyangwa se
ku yindi video ikurikira. Yari Masaji TV nk'ibisanzwe. Mukomeze kuba mwagira ibihe byiza muri hose.